Nshimiye cyane kuba ndiho ubu aka kanya, ndi kubikesha wowe. Wambereye marayika. Bajya bagira ngo bavuga ngo umuntu agira marayika we. Gaburiyeri. Kiriya gihe wabaye marayika wanjye. Urumva, Gaburiyeri ni marayika w'abasinzi Marayika wa Yakananzira. n'abajura. Ubundi ngo umuntu agira abamarayika babiri, uw'ikuzimu n'uwo mu ijuru. W'ikuzimu ubwo ninde ubwo? Niwe Gaburiyeri. Baba barwana, sinzi uko babita. Oya. Buriya mu buzima nararize. Muri buriya narize neza, mwamaze kugenda nitekerezaho, ndarira ndarira, ariko nkimara kubona video ubundi nibwo nabizuminze neza. Video warayibonye? Kandi ntabwo wari uzi ko iriho. Ndabizuminga, barabinyoherereje kuri WhatsApp, ndabireba. Ndabizuminga neza, ndareba ukuntu byagenze, ukuntu yabikoze. Kandi noneho ukuntu yakoze mu ibesa amabere nabika byinshi, kandi njye nenze kuza kwibuka. Kuki ntunguye? Mpamvu ntabwo gusura umuntu wamuteguza nkaho ubu numvaga burya kuzahura nawe. Inshuti ni akarenge. Numvaga nshaka kuzahura nawe, ariko narase guhura n'itegeko, guhura si itegeko, ariko ngiye ndatekereza se umuntu niba baramuroze mari akaba ari nyananga amakuru, tukagira amahirwe ubwo burozi bukava, ubu niyo yasubiye wa murozi wenda ntacuragura kurumva ku muryango, nta mucuraguzi uhari. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere turabashyigikiye. Oh yes, reka nkusuze nkwifurize ibihe byiza wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV, nawe utarayikora nizera ko ugiye kwikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5, 5, 5 kwa 5. Ne Manzi mana Manzi ya mwiza Manzi Sadonna, iyi ni Manzi na Innocent TV. Hano ruguru ndi kumwe na mama waba Pampe, mama waba Pepre, Pepre wa Pepuji. Byari wambonye wa kintu. Niko. Muraho neza abantu mudukurikiye. Uyu mugabo ari kubeshya ngo ni Manzi mwiza kandi Sadonna. Atanda bashuje mbifuriza amahoro y'Imana, Uwiteka abana namwe kandi abagire neza. Impamvu muhe nuno mukobwa Sadonna, ndi kuzamuka ino misozi ngiye gusura Shania, ngiye kureba ko akiri muzima. Murabizi duherukana bamuhaye uburozi, ntiyabarongeye bakabumuhane bakiri muzima, simbizi. Ahubwo mfite n'akantu hano mushyiriye. Wari ugaparitse aho ngaho, harimo amata, harimo ubanza harimo n'ikariso. Ikariso se yabyaye? Yabyaye mu ikariso se. Ubwo rero niyo mpamvu mubona amagaze aha ngaha, ndi kuzamuka ino misozi. Yego. Ni ukuri ngiye gusura Shania buriya. Kariya kana kanze kubyibuha, kanga kubyimba akabonaho, kanga kubyimba umutwe. Buriya ngiye kukabaza ikintu nta murozi yagahoraga. Yagahora. Ni ukuri kw'Imana. Nk'abantu mwe nka buriya, ko abarozi batagira konji. Uriya mukobwa ko ari uruzingo, buriya bamuhoraga iki koko? Ngiye kumubaza ikintu uriya mukobwa yamuzizaga. Ni ukuvuga ngo mwabantu mwe mudukurikiye murabizi ubushize uko byagiye bigenda kuri Shania, hanyuma njyana nayo n'umuntu tuzi ngo ni ibintu byiza bimujyanye, kumbe yaragiye gukubita supaguru muri Fanta, ariko kubw'amahirwe mama w'aba Pampe yarabirebaga, yarahagobotse. Ariko ubu ntago nareka kumusura mana. Yego, hari benshi rero, hari benshi bagushimira bati mama w'aba Pampe warakoze, iyo utaza kuhaba biba byarabaye. Zino zirasingiye naryiyise. Niba nitwa mama nyine ngomba kuresha agaciro. Nkareba ahantu hose ikibi kihabera. Ntago nareba ibyiza gusa n'ibiba bihari. Mama pa tutaragenda buriya urabona Shania abari mu bigeragezo, mu bibazo, yatawe n'umugabo, niko nabyita. Ko wabyita kandi ari byo. Yaramutaye ahubwo. Wenda ashobora kuba ataramutaye mu Kinyarwanda, wenda yari igiye guhiga. Yamugiye guhiga. Guhiga se bahigira mu kindi gihugu, mu Rwanda nta muhigo wabo. Mu Rwanda ntabwo duhiga tugataha. Ubu se twebwe ntabwo turiho kuko turi mu Rwanda, ntabwo tuhahigira ngo tube. Ubundi kariya kantu ko guhiga kaza, hindi kariya kantu ko nzi ko kaba muri Tanzania bahigi. Kantu ko mu Rwanda kavuye kuvuga ngo ngiye guhiga, uhura n'umugabo uruda rugeze aha ngaha nk'uru rwa Sadunda, ahetse igikapu, nese ugiye bose ngo ngiye guhiga amahane. Umuntu wazanye akantu ko guhiga arashaka kuzamushakisha nkamubona nkamubaza. Ntago bikitwa kujya guhaha, ntago bikitwa kujya gukora amafaranga, bikitwa kujya kugikwa ngo uvuge uti ngiye gukora ikiraka, reka reka, byabaye guhiga. Byabaye guhiga. Gusa Tanzania bahiga impyisi. Nk'umubyeyi, mu Rwanda ngo nk'umubyeyi nkawe urakuze, kandi uko biri kose Shani yaba Shani naba umugabo we Maritini, uko biri kose umugabo yitwa Maritini. Yitwa Maritini. Mariti. Maritini. Nubwo nzi n'izina rye. Nkawe rero, nkawe nk'umubyeyi, uko biri kose bariya urababyaye. Bikubwira iki kuba gahunda yo kuboneza urubyaro? Neza. Ku murengwe koko. Umugore umwe nyina, umugore yashoye akana karamuhamagara, kandi mu nda harimo akandi kari konka. Ngo mama, hano ni ku murengwe turi, ndabibona. Ntabwo byoroshye. Ni ibintu biba byagoranye. Hanyuma nakubazaga, Wambazaga ntare. Wavuga ngo wambwiraga. Nakubwiraga bino bikubwira iki nk'umuntu wabyaye, wenda uramutse ubyaye ugashyingira, wamara gushyingira umugabo agasiga wenda umukobwa wawe musigiye abana, akantera umwana mu nzu. Singiye kubeshya, namutumaho ihembe rikamusana. Ihembe ntera umwana wawe n'uburyo aba yaramuryanye akamuta mu nzu, yaraje kumukuraho umfa. Atagiye bibeshya bikora umwana wanjye. None se ari umuhungu wawe akabikora uw'abana? Umuhungu wanjye se? Ahubwo umuhungu wanjye yigeze abikora. Noneho mu kujya gushaka kubikora kiraza kirambwira ngo mama, umuntu w'imizigo aratugwira. Tujye hano hakurya gutya haba n'inzira nyuramo. Urumva? Ngo mama araza. Umuhungu wanjye yitwa Bugingo. Ngo mama, ngo rwose umugore wanjye ngo ndabona ngo ari kunsengereza, ngo ntakora, ngo kandi ngo ni umurokore, ngo rwose ngo ngiye ngo numva ashaka kwigendera. Nambwe se ufashe umwanya wo kuza kumbwira ibyo we? Ufashe umwanya wo kuza kumbwira ninjye ubibwira cyangwa urabwira imbobo ngenzi zawe? Naragiye bano kora mubwiye ntago ari blague. Yaragiye guta umugore. Ngo ngiye ngo kwigendera rwose. Mwumva? Ngo mama kami ni ukuri ngo aranzengerere, ngo ari kunsuzugura, ngo ndakora amafaranga ya mwanga akavuga ngo ni makeya. Ni none se kumusiga mufite abana babiri, wumve ko mfite n'abuzukuru buriya. Uramutse abana urabajyana urabashyira, nababwiye ko nta muntu nkeneye ko azanzanira umwana aha ngaha, nta mugongo mfite wo guheka, narabahetse murakora muheka abana banyu. Ese mugane kandi mbona wanavuye aha ngaha, urumva numva ibyo bintu n'undi munsi ntuzongeye kuzunganiriza iyo nkuru. Rero abana bawe nabwo ngiye ndumva namubwira akaba ahubwo akarwana gufungisha. Mama ngo nase ngo uje kugisha inama ngo nuko mbwiye. N'ubu ngubu ntabwo yatinyuka kumbwira iryo jambo, n'ubu ntiyava no mu rugo. Kandi ntabwo ari blague. Uzi umuntu ugusiga mu nzu uri wenyine, akagusigana abana, yewe iwanyu uri umwana w'umukobwa ari keza wisiguka cyangwa kukwange. Umukobwa akaza akagutigisa, tigisa wewe, akagukamura abona amazi agushizemo akaguta. Unera umwana. None se wenda ko hari igihe biba ugasanga nk'umugore ikintu ahisemo kuba yakora nuko nawe yajya kwihigira mu buryo bwo gutanga ubuzima bwe, gutanga ubuzima bwe, ukamanika ubuzima butanga gute? Ko nagiye muri Noza merutse hari Musanze kuri ya stade ya Musanze ubworoherane, nkasanga harimo baratanga amaraso ngo ku bushake. Abantu ubwo batanga amaraso ku bushake, gutanga ubuzima. Ubuzima n'amaraso biratandukanye. Nta muntu ujya utanga ubuzima bwo gutanga amaraso, ubuzima butangwa n'Imana. Wenda mu Kinyarwanda cyimbitse kujya gutanga umusohoke. Uyu munyamakuru ni igihamwa kabyara mwe. Iyo nama ari yo kugira abantu ngo bajye gutanga. Oya nakubazaga ni Ko iyo wenda nk'umugabo asize nk'umugore, asanga umugore ahisemo kujya gukora ibyo kugira ngo nawe abe yabona igitunga abana, yabakoze ikosa ni iki? Ariko kankubwire, weje bundi umugore wa mugore twigeze tubona wa wundi wikinishije, uriya mukobwa wikinishije agashyira no ku karubanda, Diane, twaramanutse se Diane, ubundi kari akantu wagakuye hehe, wabikoze kubera iki n'iki n'iki, ngo rwose ngo nimubabara cyane, ngo ni umudesipora, ngo wambwiye ngo abahungu mu Rwanda nta mafaranga bari gutanga, ngo namwabona nyimwereke, ngo nyikubite mwereke amazi ari kuvamo, ngo mama dore ngo mama 300,000, urumva ngo mu Rwanda nta mafaranga bari gutanga abahungu baho, kandi niyo batayaguha turi mu bwubatsi ubu ngubu, turi gukora ibiraro mu Kamenge, abana ku murengo abana babamajije inkweto babahondagura. None hano hari imihanda bari kubaka, hari ibiraro, reka umubiri ntucuruzwa, nta piyese mubiri baho. Umukobwa aravuga ngo rwose ngo nabikoze kubera ngo nashaka amafaranga, ngo diaspora yarantumye, ngo arangije nose niba yaragutumye akaguha ukabiyo foto izahora hanze itembera, ngo biramaze n'icyanjye wewe. Ubwo rero nta mwana wanjye ushaka uzagishyira ku karubanda, nta mwana ushaka ko azasiga, nta n'umubyeyi wundi nifuza ko umugabo yamutanga ajye guca ishuri. Iki gihugu cyacu gifite amafaranga, abagore batwemereye kuzaduteza imbere, niba aho kugira ngo ducuruze umubiri, umubiri ntucuruzwa kuko na piyese. Ariko ngo indaya ntabwo njye nazi iki ndangamirwa, ko indangamirwa ni itorero ry'igihugu. Indaya ngo zifite ibibina na koperative. Ndase bihagaze ahitaro. Waye nabintu mwabiremereye kubi mbanduka mwabana. Yego mugabo uracika tuba tunashaje burya, nuko twihagarara nuko twanze kubyemera, ntago uruvuze ngo ndanga ndase ndaya n'umugore umugabo yasize mu rugo biritiranwa. Reka mwubwire bari abakobwa baregera avuga bati oya ndaya ukwazo n'umugore ari ukwe. Nabazaga nti nigeze kumva abantu baganira ko indaya zifite koperative zibamo, ngo buri mwaka baziha amafaranga. Bari abakobwa bari barazengereje abagabo, umugabo yajya kuryamana nawe akamwica cyangwa akamuroga cyangwa nabo bakata ibitsina, umvica nawe undi Bugesera hapfire wa mupasiteri nawe nizo zamwishe. Buriya igihugu cyagira avuga ati wenda abantu basambana kubera ntago bayabahaye kubera basambana, ntabwo bayabahaye kubera ari indaya, bayabahaye kugira ngo wenda ayo mafaranga nta nubwo ari make, ni 400 baba ku mwaka. Kavuga ati nushaka uzagenda uguze ukore tuzaguha wishyure. Bayabaye kugira ngo biteze imbere bo kuguma muri ibyo bikorwa. Uziko n'igihe n'ubwashize bari bajya ntuza wa mugabo wo muri Amerika Tarapo, yavuze ko yari yatwimye ibinini wa muntu we. Mwaza buri ariko umusaza habaye ibinini bya sida yari yabitwimye pe. Kuko binywa abantu ntabwo binywa inka, nayo ishobora kuba ndimo, urumva yari yabitwimye. Noneho baravuga bati kugira ngo bagume bayikwirakwize nta muti bawutwimye, katubahe amafaranga bajye bigura twa pome nk'utu binywere, sibyo bigurira akabyere nk'aka bakanywe, aho kugira ngo bagume batambaze umubiri. Ubwo niyo mpamvu babahaye amafaranga, ntabwo bayabaye kugira ngo bakomeze babindaye. Urakumvamo? Ubwo se ntago nge numvaga komeze babe kuriye. None se ubwo ntibizatuma biteze imbere bave muri ibi, ntibizatuma bumva ko uburaya burya bucuruza, ahubwo bikajyamo benshi, we n'abandi tucyongeramo. Urakoze cyane. Rero turasakuna, ariko twari turiho tuganira mwabantu mwe, kandi ntago wafata urugendo rungana kuriya utari kugenda uganira. Ari tuganira ibitamo abanyarwanda mwe nkabakurya no hakuno, tuba tuganira ibitano kuri. Mama papa, abantu muzi hano murabizi, hano niho naje ubushize nsanga twana twicariye hano ndatuganiriza hano yango murabyibuka twahageze. Hanyuma iki aka kana kitwa Jantege takambira ngo muroko ni hariya mama sariyo, yego nako ni nyoza. Hanyuma ni nyoza nkase natwe rero twahageze mama pampe rero Shania reka mukubwire, ni umuntu udakunda itangazamakuru mu rugo rwe. Ese muri jyana yo kubera iki ubundi mwe? Yego, n'umuntu umuntu adakunda mukakimurinda. Ese mama papa reka buriya ariya reka twebwe. Namwe rero mumeze nka papi. Turi abanyamakuru. Papi uriya uramwirinda akakugenda utabizi, ugakandagira ahantu atabizi, wajya kubona ukabona ngo ni ukuri kw'Imana ngo nasanze ngo mama wa pape ngo ari kugura Prudence muri Egisipo, ngo ariko burya ngo ntago narinzi ko agira ubwirinzi, ngo ni ukuri kw'Imana ninjye ngenda y'Imana papi. Nkawe koko umuntu atabirinze byazagenda. Reka mama papa urabizi uyu mugani udutunze kandi gutangaza murakoze cyane. Hanyuma rero ukuntu tugiye kwitwara. Naretse nkijyana ntitujyane. Ubundi wanjye ni nyuma kubera iki? Nabyo ntacyo bitwaye. Icyo nashaka kuvuga. Iyo ugiye gusura umuntu gusabye kumerekeza. Rega mama urabizi ntabwo twabura kujyana kubera ko byabaye turi kumwe se. None se ko siniye nguhamagara ngo merekeze. Naguwanyo akagukubita. Kandi nagusanze muri butike uri guhaha tuno. Nifite na envelope card. Ubwo rero nitugiye byo bagukora ntuvuge ngo nigera kubwira ngo umerekeze. Bivuze hari kare kuri uruzuba ku mugaragaro bose babiri. Uransabira imbabazi. Imbabazi. Kamera ndayikuraho nyine wenda kamera nyihishe. Ahubwo se ubarimo ndakomanga numve vuba turebe uburyo bigiye kugenda mwabantu mwe. Mama papa aje kureba niya ariko najya mpakwereke ako se suhaze ushize ese bamukoze nahaje wari uhari turebe. Mama Pampe aje gusura Shania. Allo. Sinonzogerwa ko zitavuga kimwe. Umva kamera maruko kamera ruhi. Sinonzogerwa zifite amarwa atandukanye. Umva mama wa Pampe nkivugira. Muraho. Muraho yemwe. Kuri kukingo utanyakira ino envelope mwana we. Shani. Waretse kare. Kamera mari twayikuyeho oya nukuri mikoro irazimye nago yaka oya mani na kamera nyisha nako buri nanakuyembe kugaruka hano nese mama waba pape ko ari we oya naga ari uje ni ngewe yaraje kugusura ngo arebe uko umeze kuzanira amata n'akagisi kaba ese kankuva mu nzara nisurize aho ngiye yawe sinanabizi data muraho ntago mwana ari kure nukari wowe nyine Uraho neza sha. Ako mukure kamera. Barajye uyu mwana ko ari kurasaba mutwikure. Bataza kundaburiza. Tamukuremo no kuri kwimana mwana. Nuga ku mwana uyu mwana ashaka nta kintu yanyweye. Va mu nzira nawe. Va mu nzira. Navuye. Uyu mwana wowe. Kuri icyo gikamera. Kamera max iraswamba bariye mwana. Ugahisha urwo rukamera. Yego. Komedura bamenye. Bamenye ko nari mwana wanjye. Mama. Reka baguye mwana. Basibyo. Ze kamera yakora iki kamera ko nagishaka hano. Kureho wasi winjire wayikuyeho mwana. Yayikuyeho cyane. Nta kamera nike na. Yayikuyeho. Akose wangiye iki kamera kandi kutunza abantu benshi. Kamera niyo yakoze. Aya ntacyo kamera nayo. Kamera niyo yagutwaye umugabo. Kamera ubundi yanga yakugize gute. Na mama wa Pampe. Izina cyane meze ute. Ubundi kamera uyanga. Ya babumaye nta yewe urimo mwana ni igikombe. Nta yewe urimo. Urasuka. Uradusuka. Ubwo rero sana karame cyane we nasuye ko nasuye nguyu. Reka mushyire mu nzu basi. Shyira mu nzu ratuzumbwira uko umeze mukobwa wa Imana ishimwe ihimbazwe. Ana niho bamurogeye. Ana niho bamurogeye. Aha mwana karabasha kumuheka. Akiri kaze. Kara kamucika rupfu nako. Yararucitse ndakurahiye. Mucika ngwino aha. Abantu mwe nkuko hano niho bari bamunanguriye. Nanese erega isuku igira isoko n'isoko y'ubuzima. Isuku ni isoko y'ubuzima. Ubundi ubushize twaje imyenda imanitse kuko afite umwana ntabwo yareka isuku, ntabwo yareka no kugira no kwitaho. Ega yanategereza ko mucikaro umeze ute sha? Wacitse urupfu. Wacitse urupfu. Ubwo rero shani ba wicaye se ba mbe nicaye. Envelope narimo nayishoboye. Irareme neza nazana ibitaremere. Mama ta harimo ibiki. Nese kutajya turarira hano. Shira rata. Ya nta kibazo kwicarana. Papa ni karibu. Mwe karibu iwe atari iwanjye. Mbo. Shani umeze ute? Ngirigeze iki? Uyu mugabo mbwira ngo amakaribu niwe. Oya nta. Nanjye nicarire mwana wa mama. Nanjye nicarire hano. Ase ingeso mfite kuzana utambwiye ni bwoko ki? Erega buriya ntago ntarakubwira no gusuye ko ari nge ngusuye. Ngora. Mama pampe Musanze ariko ari muri butike ariko ndabona inweri zarabaye nk'amahembe azanka zo mu cyaro. Inka za kera zajyaga amahembe y'ukuntu mama mumfatiranye amahembe y'inkungu. Si mu rugo se. Wumva umeze ute? Shwana we. Aya yabavuga. Birishimye. Oya ari indirimbo yingiye gukuririmba. Ako nza kwibuka ndayiririmba. Mama papa kuko uza kwibuka. Kucyo ntunguye. Mpamvu ntago gusura umuntu wamuteguza nkaho ubu numvaga ifuni inshuti nakarengeje. Numvaga nshaka kuzahura nawe ariko narasegura n'itegeko kura si itegeko ariko ngiye ndatekereza se umuntu niba baramuroze mari akaba ari nyananga ya makuru tukagira amahirwe ubwo burozi bukava ubu niyo nyasuye wa murozi wena ntacuragura kurumva ku muryango nta mucura kuzohara. Ndancakagurika reka. Ndancakagurika. Nta muntu nduhera. Ayashakirira ndi mayeri. Ndancakagurika nijoro nkumva nyine mbuza amahoro. Cyangwa yashakirira ndi mayeri. Ese ubundi uri undi karakagore mupfana iki? Karakanuza. Nabonye nako ukaba uri nyakwigendera n'ubundi umuyaga uje mwinshi wagutwara imvura ije nyinshi yagutwara uce mu mukuku ntiwawusimbuka nka buriya kubazaga iki mwana abakeba cyangwa naka kayobe kawe kashizeho ubura na gahunda yo gushaka undi mugabo ufite kugira ngo zabe ndangamirwa nayo pe zaguma gutya gusa ya nabwo ngusuya kugira ngo abagore baguma bakuroge kuri washatse umugabo ko nibundi ratazagaruka na Vestina byaranze ariko rero namwe mwabantu harakana abantu muri gukabya use buriya ibyo bintu nabibonye kuri niba babyita niba ari tokito ase nibyo koko cyangwa tokitoko numvishe Dorcas avuga ngo ngumva ngo ndababwiye arembura bwa bwisoke ngo ndababwiye ngo mwishaka muri batoya kandi ari gushuka abantu ngo bishaka ari batoya kandi ibyo yararongoye yarabyumvishemo yambaye ivara ryumvishemo yari amafoto yayumvishemo ari kubuza abandi bana kurongorwa kubera nareke nabo bigiye abandi bananirwa bagaruke bagereye barebe papa nk'umuntu mukuru uratekereza nka buriya byaratewe n'iki kugira ngo babe batandukanye nuko wenda Adresa ashaje ari mukuru reka baratandukanye reka burya kankubwire kurongora abasitari nuko nuguye babarwa nira mutipe urugendo yakoze akica n'akazi kiwe none abandi baravuze ngo n'ubundi ngo Dorcas turi kukuganira n'abantu bagusuye ariko sibyo nta kibazo nawe uganire wishime ngo n'ubundi ngo Dorcas ngo n'ubundi uriya mugabo bamuhaye ngo ntago ari we yashakaga ngo yashakaga mukuru we niba ari we murumuna we yashakaga Dorcas atwara Vestine yashaka akana noneho yashakaga Dorcas bamuha Vestine noneho barongera baravuga bati ntabwo uriya mugabo mu bugeni bwe yigeze aseka kubera ko umugeni yashakaga abanyarwanda bazi gusesengura bayida kubera ko umukobwa yashakaga baramutuburiye bamuhutariwe Irene niba yaramubwiye n'abana nabareze bose w'inkozi isoni jyana uyu nguyu nanjye undi ndabamufite urumva ngene mama papa ndabivuze urumva noneho umugabo yabize gusa umuntu ntuhari urajuje mu bukuvu utaye akazoje mu ndege indege irakuneye i Kanombe kandi wambonye kwibasha no kuza umuntu ashaka kuza ati mama papa ndamukunda. Nkuko abantu barankunda ndabizi. Noneho nkahita nkahitamo umukobwa wanjye. Urahari ngo nayuko bamenye ukwezi kumwe. Muri uko kwezi kumwe habamo umurenge, habamo n'ubukwe. None uko byagenze muri iki gihe. Bakimenyana nibwo bahise bategura umurenge. Kuko nta Irene nawe nta miyaga ashyiramo. Amadora ye yarayariye, abakobwa n'abasubirane bonge batangire indirimbo. Buriya kankubwire, umutipe ngo yagiye kurambagiza DJ Brian. DJ Brian aramwemera. Noneho ngo yamureba, umutipe nabitwibwiriye ati naramushakaga pe, numva twabana. Yagiye naye ngo bamaranye ukwezi kumwe. Urumva? Urumva bamaranye ukwezi kumwe. Arangije. Good afternoon. Ni nambara ikomeye. Umukobwa ni wandi wabase. Bari ku ishuri. Suza abantu kugira ngo ese taraguramutsa abakiri. Abantu. Ni abahoro. Agakobwa nako komana ari keza. Urwo komana ruzagiye umeze udusoza utavuga. Nasuye mama wawe. Nasuye mama yawe kuri kwimana kandi uvuye ku ishuri. Nawe kwa. Nagenda mbaga gake. Sibyo? Ngo? Mushimira mu cyongereza. Shanti. Mushimira mu cyongereza ibyamara ko bitwara hasi. Janti, ndamubwira. Shimira mu cyongereza. Mushimira mu cyongereza. Thank you. Thank you. Ariko shamarite wasize abana beza nubwo wabasize ariko turahari tuzabirerera. Nubona bamukoza aza wirukanka ngo uje kwa gutaha ubukwe. Bareka kinkwana. Nuko rato twagiye. Nuko Vestina. Vestina buriya ubundi uzifata ufata umuntu wagiye ku kibara nkuru, ufata umuntu wagiye ku ipoto, ufata umuntu kamera ihora ikurura, ufata umuntu amaze kubona amafaranga yo guhura n'abajama benshi yigendera bugenda avunagurika, amenye kuyakorera, yaramenye kuyakorera. Ubundi bugiye kumurongora ngo umuhe iki yabuze, umuhe iki yabuze ko nta rukundo bagira. Rega n'abantu bo kuri kamera inkunda zabo zo kubana n'abagabo ni nkeya. Urumva nubwo abagabo bamutubure bakamuha atashakaga. Ufasha umuntu umuherekeje ku kibuga cy'indege. Mama pa, uzi ko ibi bintu byabaye ari uko Vestina avuye muri Amerika, muri Canada. Mise mbyuna. Nese yari yavayo. Mise mbyunamira niyo mpamvu mise mbyunamira niyo mpamvu nari nacecetse. Enzi ko batara. Ariko reba umwana umukobwa utaye ubusugi akaza yirukanka. Uriya azongera kubona undi mugabo bigenze bite? Kabakobwa abantu bakora social media batanihambira nabura yareka nabura kaza kwe akuriya mugabo baramucuruje kuko ngo yubakiye niwe abadorokasi inzu. Ibyo bintu nabyumviye. Urumva yubaka niyo babamo, niyo babamo. Hano hari akanyandiko najye kumva uretse gato ngo undi mugabo nzashaka nangwa se nzahitamo kubana nawe. Urumva ngo nzabanza mumenye neza. Ndetse ntiyamumenye mwuruje indege yavuye iwabo hari Muhanga, hari undi wo mwuruje indege ni si Muhanga se ni kimwe byose mu majyepfo. None nta kibazo hose ni mu cyaro. Urumva hose ni mu cyaro bahita. Umukobwa yamwuruje indege, umukobwa yamukuye. Erega buriya nubwo yari umuririmbyi buriya yari umuboyi. Nese ni yari umuboyi wo kwa Irene. Ibyo da nukuri nubwo ari umuririmbyi yari umuboyi. Umuntu gukuye mu buboyi akurije indege aguha akwambitse ivara. Ese ni iki? Nese ni yari umuboyi. None se ntabwo yari umuboyi. Ari umusitari. None se yari umusitari. Yarikoraga se ntiyakoreraga Irene. Yari umuboyi wenyine waki. Wajya usobanukirwa ururimi bahita. Urumva ninjye mbivuze nta wundi mbivugiye. Noneho umuntu amukuye mu buboyi. Sara afite amafaranga. Azi urumva ibyo bintu iyo byose yakoze. Irene nawe yamuhaye amafaranga nko mu madora nka miliyoni. Nk'umuntu wa nk'umuranga. Bamuriye amafra bamukuye mu bwenge bamushyiramo akanyamasyo. Barangije baramuzunguza ubakiri wabo mukobwa ubukwe buzabona bubera. Uyu nguyu Irene yaratureze muha amafaranga ma miliyoni natwe twiye indege twagiye. Murumuna wanjye nawe musigire. Wasanga na Irene yaramwubakiye ari uko bitavuzwe bitagiye kumugaragara. Irene yaratuye Kimisagara baracyahatuye. Nese yamusabye kubakiraho umukobwa atabanje kubakiraho. Adakuyemo kimwe cya cumi. None umukobwa arongera abunuje ibuno. Busa azajya kwa Irene, azajya kwa se kwa nyina. Azajya he? Muri zanzu bamwubakiye. 100%, 50%. Dirisa azataha iwabo kwa Ntuza. Iwabo ni he? Burkina Faso. Burkina Faso kwa Ntuza. Iwabo wa Ntuza wa Traore. Si Traorera? Ibrahim. Ibrahim Traore. Eba peka abanyarwanda ukuntu twishabeje muri kiriya gihugu tugeze hari n'umukobwa numvishe ngo wagiye umugabo ngo yarongoyeho hanze ngo aramwica umukobwa wo mu Rwanda yica umugabo. Urumva? Niyo mpamvu rero mu Rwanda tugomba kwitwara neza kuko turi kwisebya bikomeye cyane. Nk'uriya mugabo yafashe inda yaje kure umukobwa warezwe neza. Bagiye bagara neza nk'indirimbo y'igihugu koko. Bakambuburana bagira ngo bagaruke. Reba iba mutaye mu nzu. Bamutanye abana ariko abana bari gukora tuzatukomeza tubarere. N'ubundi abana n'ab'igihugu nagara umuntu umwe. None nuriya mukobwa akoze Burkina Faso agarutse yirukanka. Burkina Faso. Niwe yari buriya niwagaruki. Mana yamweje ibintu turabigenza gute? Wadutabariye igihugu koko. Niki wabwira Vestine? Ariko we ikintu nabwira Vestine se ko nawe mugabo azongera kubona se. Niba mutemo n'agahinda nakazane. Abakobwa b'ikigeze muracyatwita ubuzabyara undi. Ubwenge bwaje kugwira. Wasanga yashaka kumurya gusa nta mwana yashakaga. Ari imitungo yishakira ngo bamukure muri nyakatsi. Ndi kubyumva ariko mbavuzeho kuko nibo bivuze sinya nabavuze. Nje naremeye ndakubise kora mpamvu nanze gukira hari. Naremeye ndakubitwa ndaruha mvunika imbavu mvunika amaso. Undubaka urugo. Mama pa sinukarye intoki. Turase ku ntego y'ikintu wenda kitugenza muri uru rugo. Mu by'ukuri ngewe ngiye kuguha mikoro, njye n'ubundi sinarindi ku ruhande rwanyu, nizira nk'umunyamakuru. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane cyane. Nje gusurangiye nitwa mama papa Masanya na Pamela usanzwe bizi kandi kwitwa mama papa sinyina ryiswe n'abantu. Mama ni ijambo ryiza kandi rikomeye tugomba kuba tukaha agaciro. Impamvu rero nje kukureba uriya mukobwa ntabwo wari uzi uko twari twicaranye, uzi ko ari inshuti yawe. Urumva? Noneho ngewe ngira ijisho buriya rya gatatu. Abandi bagira ariko ngiye ngira irya gatatu. Narebeshe irya gatatu. Wewe wari urimo wirebera abantu bicaye imbere yawe. Ariko rero gukunda. Ibitenge ndi gukenyera n'ubundi umuntu wicaye akenyera ibitenge. Ahubwo umenya barabikuroze. Urumva? Uhorana ibitenge nk'uri mu mihango. Noneho twagiye. Ndavuga nti rero umubyeyi arangwa no gukenyera. Nese uko nyambaye ipantaro sindiwe. Karimo babonamo abaturage hora mu bitenge wajya wambara ipantaro ku buryo yagukora ikosa ukamutera jito nkabura yaducitse iyo wambaye ibindi bintu yaraducitse ariruka. Uziko na polisi yaje ivuga uti umuntu uburogo ndi kumugaragara agiye he. Noneho naricaye ndavuga nti kandi abantu koko bari barabibonye nitwerukanaga. Ndavuga nk'umubyeyi ndavuga kanjye kubaza Shani ya ikintu apfa n'uriya mugore mubaze ko ameze mubaze niba ataragarutse ndebe nyine ko ahumeka. None uraguhumeka urakomeye. Uyu umuntu akomeye aba ameze gute buryarya? Iyo umuntu akomeye aba ameze gute? Arahagarara akabyina cyangwa abahagaze nta kimunyeganyega. Kakaririmba so nyemerewe. Nakibagiwe. Yesu we nagutunga buriya nugatekereza akama. Uyu mugabo wawe rero by'umwihariko ndagushimira cyane cyane nyine bunene nateguye kuzagushimira ariko byari bikiri mu mipango. Ariko envelope ni yawe nushaka kuyijyane mu nzu. Ndabona wayishyize hanze wagira ndi buyisubizeyo kandi mwanze kuzikuramo nabi. Urashaka kuyijyana bakuyeho kamera barayikuraho nugira ikibazo. Tukaganiraho gakeya kamera iriho. Oya ibintu byo mu nzu simbikunda mbashyushye cyane. Ntacyo turakomeza twicara hano ariko kamera yavuyeho. Barayikura nishaka barayikura. Gusa ndagushimiye cyane kuba ndi hubuka kanya ndi kubikesha wowe. Mbereye marayika bajya bagira ngo bavuga ngo umuntu agira marayika we. Gabriel. Kiriya gihe wabaye marayika wanjye. Urumva? Gabriel ni marayika w'abasinzi n'abajura. Bani ngo umuntu agira abamarayika babiri, uw'ikuzimu n'uwo mu ijuru. Ikuzimu ubwo ninde ubwo niwe gaburi. Baba barwana, sinzi uko babita. Oya, burya ugufashe mbere niwe ugutwara. Ari marayika wo mu isi ikigaragara cyo Satani aba yohereje. N'uwo none iyo dukoze nk'ikosa buriya nk'uriya murozi waruhare waje kuroga uyu nguyu. Buriya marayika yarakubiswe, marayika Satani yohereje. Buriya ari igiti umva. Niba uzi uburyo umuntu akora ikosa mu gihugu cyacu bakamufunga. Uravuga ati tu uwe ukora gute bakureba, naguhaye akazi ko kuroga umuntu nawe ukubona. Buriya yafunzwe nk'umwaka. Buriya muhereje akazi ntabwo yagakoze, yarakishe. Noneho mu ijuru buriya Yesu yaramubwiye turakoze cyane rwose, untabariye umwana. Baba ari babiri ibyo uvuze nibyo, untabariye umwana, ariko uriya wa Satani aracyari mu gasho, aracyafutse neza. Ibyo ntabwo wari ubizi. Burya ahantu hose tugenda, ugenda udafite marayika nta n'uko wagenda ngo ugaruke. Ni ukuri kw'Imana, ufite marayika ukugenda muzima. Bari guhangana gutya, babahanganye kubera umwuka w'Imana n'uwa Satani bigenda biri impande yacu. Ni ukuri ntabyo wari uzi wakintu. Buriya rero marayika wa Satani reka buriya ku buryo ukuri ubusa munyamakuru ibyo ntabyo wari uzi. Oya ntabwo uruhu rw'imbwa ahubwo rw'inka baguteka. Shani, ibiganiro byaryoshye, dushobora kuganira amasaha akakomeza akicuma, n'ubundi turakomeza tuganire. Ndagira ngo imvamutima yawe uyigaragaze hano, uyigaragarize Abanyarwanda kubw'icyo mama w'abapapa yagukoreye natwe twese tutabonaga, na kamera ewe itabashaga no kuzuminga ngo ibone rwose. Yabura mu buzima nararize, narize neza, mwamaze kugenda nitekerezaho ndarira, ariko nkimara kubona video ubundi nibwo nabizuminze neza. Video warayibonye? Kandi ntabwo wari uzi kwiriwe. Ndabizuminga, barabinyoherereje kuri WhatsApp ndabireba. Ndabizuminga neza, ndareba ukuntu byagenze, ukuntu yabikoze. Kandi noneho ukuntu yakoze mu ibesa amabere nabika byinshi. Kandi njye nenze ko umubiri w'umugore ubu umeze n'inyama ziryoshye ahantu hose. Ahantu hose umugore yabaga aryoshye. Ibere ry'umugore rikaryoha, amabuno y'umugore akaryoha, amaguru y'umugore akaryoha, umuto bagendana ukaryoha. Ntabwo nanze ko bashyiramo n'uburozi ngo babugenda. Narazumbize video ndayireba neza, ubundi nibwo narize. Twagiye. Gusa umugabo yamenye ko gusa nyine narize y'ibyishimo, ntabwo narize y'umubabaro. Burya waratabaga naruko. Ntabwo yigeze guhamagara ko turiya muntu abonye wakuroze bimeze bityo. None sinzi ko nanamufata. Azi umwambirwa avuye muri Kenya araje aranduza, ubundi ubwo niba biziranye. Suriya mugore yari yaragiye buriye. Yarasanze umugabo bakugiriye umwana. Yari yaragiye umwana. Yaragiye gutembererayo. Yesu wo mu ijuru. Bari babivuganye niyo mpamvu. Ya bintu babiziranye. Bari babivuganye pe. None nsigaye naranshikagurika. Uzi ibyo gushikagurika tubyerere, Imana irahari ndi impande. Usenga Imana. Cyambere kuryama nsenze nkabyuka nsenga saa 9 n'ikinshi. Abantu mugira nimero yanjye mwe mucunga saa 9. Birinde kuguhamagara cyangwa kuguhamagara. Usenga we ajye amamagara dukomezanye isengesho naribe. Muhanure. Duhanure. Saa 9. N'udutatsi ntituba twantwaye. Muntu wanjye jya umfasha saa 9 zuzuye unkangure. Sheburaje kubera ibyishimo no kuri kwimana. Erega uri munini nta kuntu utagiye. Bo nta modoka ijya mu kuhagenda. Aranaterera ku. Ndigufashe. Mereza narabamenye. Bo tugana ku musozo disi tubwire. Ndagira ngo byibuza mama w'abapampe tugire inyigisho nangwa se inama ugenera uyu muvandimwe turi. Oya, inama namubwira ntazagira inshuti y'abagore, akomeza kuba inshuti abantu bari baziranye nawe agifite umugabo. Abantu buzi bari inshuti n'umugabo wawe, ubundi ubibyara nabo gute? Ntabwo uzi icyatumye agusika, baguciye inyuma urabyumva, batuma avuga ati yega burya hari igihe birutana. N'ibiryo ntabwo biryoha kimwe. Sinzi n'impamvu atandoze. N'ibiryo ntabwo burya biryoha kimwe. Sinzi n'impamvu atandoze. Inyengo yo mu gasozi. Inyengo ntabwo ari imwe. Inyengo yo mu rugo ntabwo ari inyengo yo kwa Shani, si inyengo yo kwa mama wa papa. Aryo ushinga mu muheha ukumva biraryoshye. Washinga mu muhanda ukumva ntabwo inzoga ihiye neza. Nongera ugasanga ni butunda. Ugashinga uvuga kamura kavuga uti aha ntabwo nzahava. Niba barakamuye bakanga kuhavayo, ndagira ngo wumve utuje. Umenye ibyawe, ujye kumenyana n'abariya abagore bari kumwe bari n'umugabo ubareke. Bariya ni abanzi bamaze kubibona cyane. Kandi mbabarire ntuzajye mu buraya ukabyara. Hari ahantu dupfukira akamaro n'amezi cyo kubaka. Uzaze tuguhe akazi. Nanjye mani nanjye niho ndi gutegetera. Ese ibintu mbona cana zirakabura ariko tugakora n'akandi kazi. Wahitamo kujya mu buraya cyangwa wahitamo kubaka. Imana izanabundinde. Mwakoze cyane. Reka tubashimire. Mbonye ngiye kubujyamo nahita nshaka undi mugabo. Ukuri nkabitsinda ubu ntabwo ndamusaba. Bureza abe yumva. Ushaka uzambwira ngo Uraba wumva uyu mukobwa kujya umuntu uza mu gutega ku muhanda agagara nta muntu bavuganye agagara gutya ariko urinda nazo nditanje. Reba kujya ku muhanda ugahagara ukamera utya. Hari igihe baba batitira gutya. Hari matimba ameze gutya muri iki gihe cy'itumba. Hari akantu yajyanye kugira barebe itugu n'amabere ngo bagiye bakabona barako. Akerekana gakondo imbeho. Atiti. Umukawe nawe akaza. None se ngo boss arya ngo ni batati. Tati. Nta kibazo na bitatu ndabifata. Na bitatu ndabifata tati. None ababitiye batati. Abagabo bakuru basigaye bava kubaryamana bakarya agatoki ngo dadi. Biki? Badadi basigaye barya agatoki. Na badadi barya agatoki. Reka konka cyane. Ubwo rero naje gusuzuma umukobwa ntabwo ni ikigo cy'ubwenge. Kuri kamera twiganirira. Ikiganiro kiryoshye. Bo hanyuma abantu twaganira tukagendagezana nijoro tukigana ariko n'ubundi tukomeza tuganira. Nakora kamera twiganire. Mama wa pa Shania usanze byibuza ndabona ari muzima ari gukubita agatwenge. Ndagira tugiye mu nzu turye turebe ifunguro na muza tano turitame ntabwo twari kuri hano imbere ya kamera. Iby'abana nabibahaye hasigaye iby'abakuru n'abandi bashyitsi bari buze. Gusa nshaka kuzafunga hariya nzanyongereho nka 5 ngura agaserire. Ari we kugira ngo mutazayamunyinjirana uko mubonye. Twakomanze nubwo kwifuza ari icyaha mbere y'Imana birashoboka. Ikintu namaze kumenya oya mwindindagira azame 5 naje kumenya ko ibi biganiro bicuruza. Uraza ugatwara views zanjye ugahembwa. Kandi ngiye nta n'ikicuma wabaye. Uzame 5 mfunge hano. Ata ningaruka gusura nza. Ngiye narabyumvise. Ningaruka gusura. Bacaniraga buri yo mwatwaye ikiganiro nk'uko views zimurarya. Views turarya. Muzame wo 5. Hano harabura hangahera. Aho kujya uzajye mu burayi wayagusigira. Ndahoze. Kaya pe. Aho kujya uzajye mu burayi. Ose na iyo nasuye umuntu mbana uzutangiye kubarira. Neza urabarura komeza irari sa amafaranga ari ikindi uri gushaka. Amafaranga da. Nta nta kabuno nta mufuka. Uzabyibuha nyine niwe yakira wakwiyakira ukabyibuha nkatwe twese. Twebwe tugira abagabo ntitubyibushye. Aguze imihangayiko. Reka reka twishimirire abantu. Nukuri abantu murakoze cyane mwambonye ko nashuje n'umukobwa n'umudamu kuko numvaga mbyifuza cyane kuriya ko ari muzima rwashaka no kuzasuka ariko rero nubwo nyagoye ntuzakingura urugi kuryo tuzabura aho tunyura uzadukomanga ujye uzashyiraho sona ahubwo noneho serire sere niyo yaburaga. Ubwo rero murakoze cyane, Uwiteka bakomeze barinde amarayika Uwiteka yaduhaye bakomeze batugende impande mu izina rya Yesu, amen. Amen. Reka mbashimire nanjye kuba mwabashije kudukurikira mu biganiro twagiye tubagezaho uburyo twabaganirije. Reka tubashimire cyane kandi tubashimire kuba mudahwema kudukorera subscribe. Imana ibahereze umugisha. Nimanzi Imana manzi yamwiza manzi Sadunda. Ciao ciao.